bari barasa na penalty. Equipe ya APR ifite match uyu munsi, umutoza ntabwo yarazi ko iyi match ihari. Umutoza bigarutse kenshi yari yavuze ngo yarazi ko yasubitswe iyi match igiye gutungurana. Amakuru ya ndani yego ikipe ya APR yari yasabye ko iyi match idakinwa. Yego bari babisabye. Niyo mpamvu umutoza yarazi ko itazakina. Niyo mpamvu umutoza yarazi ko bitazakina. Ariko si ikibazo kuba itarabisabye federation ntibihindure ibyo twe bitindaho tujye no mu bindi we. Yego equipe ya APR kuba nicyo nashaka kuvuga ku iyi match nk'umutoza yarazi ko itariho. Mu mutwe bitarimo abakinnyi nabwo ubwo ntiyari irimo. Gasogi kwa equipe ya Sezera APR sezishize mu gikombe cy'amahoro. Kenshi ushize n'ubundi yatubwiye yuko ndiyuka twari kumwe na Ngabo twari kumwe kimwe bakayisezera. Nakanyizo tuganira na Kenshi yaravuze ati ntabwo iyi match yarangiye. Ati tuzatanga kazi gakomeye cyane ko n'ushize APR batsinze kimwe ariko Gasogi yatatse cyane. Ni match nini ariko APR muri faveur kubera ko yatsinze match banza nubwo iri guteguramo derby ikizifite groupe nini kuryo no guturuna byayikundira. Ni match rero iri saa moya z'ijoro tuza kogeza kuri Radio Rwanda. Kenshi yaranditse ngo guys we still have the second chance. Wednesday the thief we shall fight as if we have nothing to lose. Kwa gatatu ari wowe uyu munsi ati tuzarwana nk'abadafite icyo gutakaza. Fine. N'undi mukino nawe utegerejwe kuri uyu munsi ku isaha y'isamo, ikipe ya APR Football Club iraza kuba yakira ikipe ya Gasogi United umukino ubanza. Cya igitego kimwe cya APR Football Club ku busa bw'ikipe ya Gasogi United. Ni ekipe ya APR bizi neza inabyibuka ko umwaka washize ntiyageze ku mukino wa nyuma kuko muri round nk'iyi yasezerewe n'umunini ikipe ya Gasogi kuri penalty. Birashoboka ko Gasogi yaza ikaba yabona igitego kimwe bakajya muri penalty amateka kongera kisubira. Ariko ni ekipe ya APR muri iyi minsi ubona mu byukuri mu mikinire ku bakinnyi yongeyemo ubona ko ni ekipe ya APR bimaze gusa nk'ifatira ngi maze gucaye kubona ko itabakinnyi beza. Iyo hatabayemo kwivangira kwa Darikonovic ariko ubona ko ari ekipe itanga icyizere. Ariko kandi twabonye umukino ubanza ari ekipe ya Gasogi ahubwo noneho yo yari iri mu mukino kuruta ikipe ya APR. Ekipe ya APR igitego kimwe ubwo ndavuga muri championnat weekend yari yabanje. Ni ekipe ya APR yatsinzwe n'Amagaju na Mukura igitego kimwe ku busa mu cyumweru hagati. Nyuma mu rwego rwo kwiyibagiza defete yo mu majyepfo ndetse no kugarura morale batsinda ikipe ya Gasogi bari banasuye kimwe cya kane cy'igikombe cy'amahoro. Bisa naho bagoreye confiance noneho biba byiza muri weekend. Imwe mu mitego cyangwa se imwe mu mishibuka ekipe ya APR yaritezwe muri uyu mwaka w'imikino wa championnat ndetse n'umwaka w'imikino muri rusange ni ekipe ya Polisi bigenanye nuko match ibanza bari banganje igitego kimwe kuri kimwe. Ni match ya Polisi nayo muri championnat phase rero yabanjirije ya Rayon Sport na APR nkuko byagenze uyu mwaka. Abantu bumvaga ko APR igiye kongera gusa naho Polisi iyitsikiza ikayagura na Rayon Sport wenda morale iri hasi, ariko ni APR yatsinze mu buryo bukonvenka nyuma yo gutsinda Gasogi bakikuraho umwaka wihuye bagahita batsinda Polisi muri weekend. Ni Gasogi igiye guhura n'ikipe noneho tayari confiance yamaze kugaruka muri groupe muri rusange yaba mu batoza ndetse no mu bakinnyi no mu bafana yewe n'abayobozi ko ni APR. Izi match ebyiri kinnye muri iminsi yegeranye aba Gasogi ndetse na Polisi ni match zigaruye icyizere zitegura derby ariko nanone zibanzirizwa no mu mukino w'uyu munsi. Ni ikipe ya Gasogi mu magambo make itegetswe kubanza kubona igitego. Yego yatsinzwe igitego kimwe ku busa igitsindwa yakiriye. Irasabwa kukibona kugira gitekereze n'imiba cyane nta bindi barabizi neza ko nibatabona igitego barataha. APR nitakibona Gasogi itakibonye twagenda kuri match banza. Ubwo ni Gasogi ifite umusozi wo kurira n'ubwo APR nayo ufite ariko ni Gasogi banza mbere na mbere kwanza kunyeganyeza inshundura cyangwa urushinge rutangira kuri zero. Yes, ni ikipe ya APR tumaze iminsi tubona ko ikibazo cy'ubusatirizi cyamaze gusa nkaho gikemuka kuko urabyuka ko ubusanzwe yari APR yegitsinda ariko kajya ko ukabona na defenseur na mediateur ukabona ko mu busatirizi ni za penalty ni imipira y'imiterekano ariko ukabona ko mu bigeneye n'ubusatirizi ntago birakemuka neza. Ariko muri no phase retour nyuma yaho bongereyemo umusore Jibril Watara, Denis Omedi ndetse na Hamiski Wanuka Hakimu Kiwanikwa bombi bamaze no kunyegaza inshuro. Nico ndi kuvuga urebye
izi mbaraga zongerewe muri APR uyu munsi bimaze kugaragara yuko ari imbaraga z'ingenzi ndetse zari zikenewe kuko bose bamaze kurunguruka mu izamu. Ugiye kuri Jibril Watara amaze ndibaza hari amaze gutsinda ibitego bitatu, afite ibitego bitatu mu mikino ine. Nujya kuri Dennis Omedi nawe afite ibitego bibiri yatsinze ni Musanze. Ni Musanze. Yego yatsinze ibitego bibiri kuri Musanze. Yavuga ngo Musanze ngo yabicaje yabamazemo. Hanyuma nujya kuri Kiwanuka nawe afite igitego kimwe yatsinze ejo bundi cy'umutwe. No kuvuga ngo n'ubusatirizi bufite ibitego bitandatu mu mbaraga zongewemo muri phase retour. Navuga ngo ni igisobanuro cy'uko ikipe ya APR itibeshye kuri aba basore. N'umutoza Darko Novic muri iyi minsi uri kubanza ishimwe Pierre mu izamu kandi uri kubyitwaramo neza. Sanford kosa rwose kugeza ubu ikaba imibare nanone inamuvugira bigendanye nuko abayifuza kwarinya abanyamahanga mu kibuga ndetse n'uyu musore bikamukundira. Ni Nige na Clement uyu munsi umeze neza. Navuga ko mu banyarwanda uyu munsi muri ba myugariro navuga ko ahagaze neza mu bakina muri championnat y'u Rwanda. Niyo mugabo Claude Capitaine, Ruboneka Bosco, Byiringiro Gilbert Kagege kuri gatatu. Hanyuma yari yabanjemo Shimirimana Yunus, yabanjemo Ishimwe Pierre mu mukino wa shampiyona kuri Polisi ndetse n'imikino itatu imaze kuko ni Huye niwe wari urimo. Oya nine imaze kubine harimo n'igikombe cy'amahoro. Hanyuma mu bwugarizi yari yabanjemo Yunus. Ubwo ni mu buryo bwo kugira ngo imbaraga nyinshi zishyirwe mu busatirizi ku banyamahanga kuko n'ubundi partnership y'uyu musore Yunus ndetse na Clement n'ubundi yari imenyeranye. Gutekereza rero imbere yabo kwatereka nka Shimirimana Ismail Pichu, hakaza umusore Lamine Ba. Navuga ko ubwo bwugarizi imbere yabo hashyize uru rukuta rw'aba basore babiri. Navuga ngo ni Pichu mu by'ukuri umenyerewe kuko yaba muri championnat y'u Rwanda yaba mu ikipe y'igihugu ndetse yewe no muri APR mbere yuko nava muri Kiyovu. Ni umwe mu basore ubona ko gatandatu yabo ni rido defensive nziza. Kumwongeraho Lamine Ba noneho wisanzura umeze nka Swigras uzi gukinisha abakinnyi bari imbere ye, ntavuga ngo bitabyoroha. Hanyuma uruhande rumwe rucaho Dennis Omedi ndetse na Hakim Kiwanuka, abasore bamaze kugaragaza yuko mu by'ukuri ari abakinnyi ntashidikanywaho. Ni inyongera zifatika, ni inyongera nzima. Ndetse na Jibril Watara navuga ngo ni ekipe ya APR. Nibyo mu kibuga barakina baratsinda ariko rimwe na rimwe ukabona guhuza umukino nko mu mukino ubanza ikipe ya Gasogi ya profisa amakosa ya Darko Novic kuko muri remplacement yakoze remplacement navuga zishyira danje muri ekipe.
kuko yagize gutya yongeramo Tadeo Ruwanga mu kibuga hagati. Tadeo Ruwanga na Pichu na Yusuf Dauda bose bisanze mu kibuga icyarimwe. Nibyo nangiye kuvuga kuko na Dauda yise yisanga mu kibuga. None ukibaza ekipe igiye gukinisha abakasera abakinnyi basanzwe n'abakaseri batatu cyaribwe mu kibuga. Ibyo rero byahise biha umurindi ikipe ya Gasogi idomina cyane ikipe ya APR ku buryo hari n'igitego cyagiyemo baracyanga. Nkavuga ngo ni ekipe ya APR nziza ariko nanone ijya igira utudeshe tekinike kubera umutoza rimwe na rimwe ekipe ishobora no kuba ya profit. Bo ni icyumweru kigoye navuga ko ni ibyumweru bibiri bigoye kuko byari birimo imikino iri decisive n'ubu biracyakomeje ntirarangira uhereye mu cyumweru gishize match zibanza igikombe cy'amahoro muri weekend championnat mu mibyizi igikombe cy'amahoro ku ari myinshi kandi Gasogiyo mu rugamba rwo kumanuka ntago irurimo nubwo wenda nayo bitara 100% ariko nago urebye abari inyuma nahiri nago irurimo cyane. Ni Gasogi buze iyo itanga ibyayo byose ariko ni APR buse naho nayo yirezeriva kuko igitego kimwe yatsinze ishobora kuza kukigenda ikasa naho ibigendamo gake ariko nabona ko igomba kugendamo gake gusa biraba bihari kubera APR yahitamo ko yakorwa mu jisho na Gasogi aho kugira ngo ikorwe mu jisho na Rayon Sport. Ibyo biraza kuba rero imbaraga Gasogi iraza hari icyo bita ngo we have nothing to lose. Nta kintu dufite cyo gutaka. Oya ngira ngo no izo kipe rero zazitonda. N'umuyobozi wayo yabigarutseho. Ikubararaho. Ukagira ngo barimo bariyahura kumbe nta kintu bafite cyo gutakaza. Barimo rabara Rayon Sport muri weekend ishobora kuzika kugarika ikaguterekamo yangayo atana akabasubiyemo induru zikavuga. Bakavuga tubigenje ute ko twanaga Rayon Sport yaravunikije ifite ibibazo wowe bigenze bite. Gasogi iraza uko ukwayo yimaze hari icyo bita kwimarayo. Yego. Kuza nta kintu musizi inyuma twe turaje nyine byose intwaro zose n'imbaraga zose twafunzemo bagiye guhanga na APR ifite imibare ibiri ariko nanone Gasogi nyine nkuko nabubwiye nita kibone irataha. Ngira ngo ibingibi icyo cyambere igomba guheraho igomba guhera kubona igitego byibuze ikabarisha nabi APR ariko mu gita kibona ubwo n'ubundi ibingira ngo n'ubundi n'umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yarabigarutse avuga ngo twebwe gusezererwa na APR ntabwo ari inkuru cyane. Ati inkuru yaba kubaho ubwa APR yakongera kugwa mu biganza byacu. Kuko ntabwo iribagirwa yuko ari twebwe twayisezereye umwaka washize kandi kuri raundi nk'iyi intare y'ishuru kwavu ntawe ubibaraho inkuru. Ariko n'ubundi ni ibiryo byayo. Ariko urukwavu yarugize rutya rukayisengerera abantu bavuga bati se yanare isigaye itondagirwa n'utwana n'utinyiraje. Bya bindi ngo n'ubona umuntu wariwe na rya tungo uzabibona nk'ibisanzwe kuko n'ubundi muri kamere yaryo nyine nako ni ibyo nta gishyashya ngo nta naho ajya kubariza nta naho yabariza yize amahirwe ikaba yarakingiwe. Ariko mu minsi yashize urabyibuka ko hari hagezweho abantu bagira gutya ukabona arazishyira ku mishito ukagenda uzi yuko ari akabuguma stikinga ku bakinnyi be no kudakina no kuba ikipe itarubaka imikino ku buryo mu mukinnyi wese ayisangamo banshano ukabona ko uvamo n'ugiyemo bose ni sawa harimo gusigana ku rwego ari nayo mpamvu uyu munsi ntago agomba gukora ikosa uraza arabaterura bose ko bakabaye beza abashoremo hacimo iminsi ibiri yongera abagaruremo ku cyumweru. Ekipe ya APR rero iri buze kuba uyu mukino bari buze kuba bakina no mukino uri buze kuba uyobowe ni na reka tuze mu kanya utubwira abasifuzi bari bucima ku uyu munsi.